Yes, reka mbasuhuze mbifurize ibihe byiza mbifurize kugira impagarike n'ubugingo nshuti bakunze mugenda mu natwe abadukurikirana mu Rwanda abari majyepfo amajyaruguru uburasirazuba burengerazuba ndetse n'umujyi wa Kigali hope ko mwese mukomeje kugubwa neza cyane. Hanyuma reka mitene gutangiye kuri iyi nkuru ivuga ko General Makenga Sultan yavuze impamvu yatuma M23 ijya gufata Kinshasa. Umugaba mukuru w'ingabo z'umutwe wa M23 General Major Sultan Makenga yatangaje ko nyeshyamba hakuriye nta gahunda zifite yo kwigarurira umujyi wa Goma. Uyu musirikare kandi yabigarutse mu kiganiro akakogera n'umushakashatsi Red Stage wabaye senateri mu Bubiligi ndetse kuva mu mwaka wa 1995 kugeza mu mwaka wa 2011 ndetse n'umunyamabanga mukuru w'umuryango wa MSF cyangwa se Médecins Sans Frontières w'abaganga batagira umupaka. Kuva mu mpera za Mutarama uyu mwaka wa 2023 uyu mutwe wa 2023 uri kwigarura uduce dutandukanye tw'intara ya Kivu y'Amajyaruguru ndetse n'Amajyepfo turimo imijyi ya Goma ndetse na Bukavu. Uyu mutwe wafashe mu mezi abiri ashizeho. Umuhuza w'ibikorwa w'ihuriro rya Alliance Fleuve Congo ribarizwa mu 2023 yitwa Colonel Nanga yakunze gutangaza ko intego bafite ari ukugira Kinshasa ndetse bagakuraho ubutegetsi butemewe bwa Perezida Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Hanyuma kandi General Makenga ubwo yabazwaga niba koko inyeshyamba ayoboye zizagera Kinshasa yavuze ko iyo gahunda ntayihari reka yavuze ati oya ntituzakomereza Kinshasa keretse nitubangamirwa turarwanira kubaho. Ni ngombwa kumva neza ko twafashe nyine intwaro kuko twari dufite ubwoba bwo gutsembwa ndetse ntitwagombaga kureka ngo turimburwe tutagize icyo dukora. Uyu General Sultan Makenga kandi yanagaragaje ko usibye Kinshasa M23 itari nafite gahunda yo kufata imijyi ya Goma ndetse na Bukavu. Yavuze ko nka Goma yafashwe bitewe nuko FARDC yaba nyine n'abafatanyabikorwa bayo ku rugamba nyine bifasha nyine mujyi nyine baje barasa mu birindiro by'ingabo za M23 ndetse no ku baturage ndetse no mu duce uyu mutwe wagenzuraga kuri icyo gihe. Yavuze ati ntabwo twari kubyihanganira. Nyuma FARDC n'ingabo z'u Burundi bateraniye Bukavu hanyuma bagahabwa ibikoresho bya gisirikare biciye muri ku kibuga cy'indege cya Kavumu. Byari ngombwa rero ko dufata Bukavu mu rwego rwo kugira ngo tuvaneho iyo nzitizi. Makenga rero yavuze ko kuri ubu FARDC ikomeje kugabaha ibitero ku ngabo ayoboye ndetse yifashije umujyi wa Kisangani. Ibica amarenga nyine yuko M23 iteganya kwigarura uyu mujyi ufatwa nyine nk'umurwa mukuru w'intara ya Chopo kugira ngo iwirukanemo ingabo za leta ya FARDC cyangwa leta ya Kongo. Hanyuma ikindi natangubwira nuko umujyi wa Pinga mu mboneza M23 mu gihe masi nyine igeze ku musozo. Amakuru kandi aturuka muri teritwari ya Walikale aravuga ko ingabo za Repubulika Demokarasi ya Kongo FARDC wazarendo ndetse n'abandi bafatanyije bamaze nyine gutangira guhunga umujyi wa Pinga n'ikibuga cy'indege nyuma yo kuganirizwa cyangwa se nyuma yo kurizwa na M23 ikomeje kuyisatira. Ingabo za leta ya Kongo kandi FARDC zatangiye guhunga nyuma y'aho mu minsi ishize n'ejo hashize M23 yafashe uduce dutandukanye two muri Masisi turimo Nyabyondo, Gasheberere, Roshi ndetse n'ahandi. Bivugwa ko M23 kandi yaturutse mu majyaruguru y'umujyi wa Pinga itangira gufata udusozi tukikije ndetse byatumye uruhande rw'ingabo ya leta nyine rubona nta rundi rufite rwakwinyagambura nyine bitewe n'imiterere yaho hantu. Hanyuma M23 kandi yafashe Bushihe, Gahanga, Mitando, Mitenderi n'utundi duce dutandukanye. Ibindi mpamvu nyine yo guhunga nyine kw'ingabo za leta zahungiye Walikale zone ariko nyine zibanje guhungisha ibikoresho byazo. Ikindi gitekerezwa kandi nuko nka nyirabayazana yo guhunga kwa FARDC harimo kuba Pinga yatatswe n'utundi duce nyine tutakwirirwa nyine tutakakirirwa rimwe nayo ndetse kandi ari nayo yari ubuhungiro nyine ndetse kuba nta mihanda nyine ihagije iri muri kare agace. Ibi nafatwa nyine nko kuba nk'impamvu ikomeye yo kuba M23 yakomeza gufatira muri ibi bice. Gusa kugeza ubu kandi Masisi hasigaye uduce dutatu M23 itarigarura turimo Rukweti, Bebege ndetse na Ndurumo mu gihe Mukengwa yose ikaba yamaze gufatwa nyine n'ingabo zuriya mutwe. Hanyuma General Makenga nawe niwe tugarutse kandi yagize gutya aravuga ati nyakubahwa Perezida Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ako niyongeyeho ubwo muri yavuze ati Tshisekedi ni bandi. General Makenga niko yitangarije neza ntabwo ba afite. Umugabo mukuru w'ingabo za M23 ni General Sultan Makenga Emmanuel Makenga yise Perezida Felix Antoine Tshisekedi wa Repubulika Demokarasi ya Kongo ibandi anamushinja kudakunda abaturage be. Makenga kandi yabigarutse mu kiganiro ko kugirana n'umushakashatsi
Tshisekedi Redestorche. Uyu musirikare kandi ubwo yabazwaga icyo atekereza kuri Tshisekedi yavuze ko nta rukundo afitiye igihugu ndetse ati nibandi. Abajijwe niba Tshisekedi yarabaye kandi agitorerwa kuyobora RDC cyangwa niba yarahoze ari ryo, General Makenga yavuze ko ati ntekereza ko yahoze ari ryo. Ubwo nibandi yavugaga. Uyu General Makenga kandi n'inyashyamba ayoboye kuva mu Gushyingo 2021 bahanganye n'intambara n'ingabo z'ubutegetsi bwa Tshisekedi. Ni namba kandi avuga ko we na bagenzi be barwana ku mpamvu yuko bakeneye kubaho. Kuri ubu kandi hari icyizere cyuko nyine agahenge gashobora kuboneka nyuma yuko Kinshasa yemeye kujya mu biganiro n'iyi M23. Leta ya Angola kandi kuwa gatatu yatangaje ko intumwa z'impande zombi zizahurira i Rwanda kuwa kabiri tariki 18 Werurwe 2025. Hanyuma General Makenga kandi ubwo yabazwaga niba M23 zitabira biriya biganiro yasubije ko ati cyane rwose turashaka kuganira, gusa kugeza aya magingo twumvisha uruhande rwa Angola rwonyine, gusa ntacyo turumva ku ruhande rwa Kinshasa. Hanyuma amakuru reka tuyanyarukire hano mu gihugu cya Kenya, mbabwire ko Perezida Ruto yabaye iciro ry'imigani azira ikintu bita capati. Perezida William Samoei Ruto wa Kenya hakomeje guhabwa urwamenyo n'abaturage be nyuma yo gutanga isezerano ryo kugura imashini izagikora capati miliyoni ku munsi. Hanyuma kandi Ruto umaze iminsi nyine mu rugendo rugamije kureba ibikorwa by'iterambere bimaze gukorwa mu mujyi wa Nairobi, yatanze isezerano ubwo yari mu ishuri rikuru rya St Teresa Girls Secondary School riherereye mu gace ka Mathare. Mbere yo kuritanga kandi guverineri w'intara ya Nairobi Johnson Sakaja yari yamusabye ubufasha bwo kugura imashini ikora capati zibarirwa muri miliyoni mu rwego rwo guteza imbere gahunda yo kugaburira abana mu ishuri nyine izwi nka Dishi na Country. Guverineri kandi uyu Sakaja nawe yasabye Perezida William Ruto Samoei iriya mashini nyuma yo kubaza abanyeshuri ifunguro nyine ry'inyongera bifuza bakamubwira ko bashaka capati. Uyu muyobozi kandi ubwo yari kumwe na Perezida wa Kenya yamubwiye ko abana barenga 300,000 bari kungukira muri gahunda nyine yo gufatira ifunguro ku ishuri. Ibisobanuro ko nyine bakeneye imashini yaza ikora capati miliyoni za buri munsi, ndetse ati nayisabye Perezida. Uyu Ruto kandi yari imbere n'abanyeshuri nyine ba St Teresa yabijeje nyine ko ubusabe bwa guverineri wa Nairobi abwemeye, ati nemeye kugura imashini ikora capati. Guverineri ubakazi kawe no gushaka aho tuzayigura. Isezerano kandi ya Perezida wa Kenya William Ruto cyakora ntiryakiriwe neza n'abanyakenya, bagaragaza ko iriya gahunda nta musaruro izigera itanga mu guhindura ubuzima bw'abatuye Nairobi ndetse ubw'abanyakenya muri rusange ndetse n'ubw'abanyeshuri. Abanyeshuri benshi mu baturage nyine ba Kenya ntibishimiye Perezida William Ruto nyine kwita ku mishinga nyine itagize ikivuze, ndetse hakayishingiraho avuga ko ubutegetsi bwe bwakoze ibintu bikomeye. Nk'uwitwa Kabara yanditse ku rukuta rwa X aravuga ati Perezida w'Ubushinwa yamuritse gari ya moshi 20 nshya z'amashanyarazi, sitasiyo 3 zo mu isanzure, umuhanda wa kilometero 5,000 n'ibindi. Ubu Ubuyapani yamuritse uruganda rw'ingufu nyine za nucleaire. Ibrahim Traoré wa Burkina Faso ari kubaka ibitaro 50 byo ku rwego rwa 5 mu mwaka umwe. Ruto we ati nzazana imashini izagikora capati miliyoni ku munsi. Witwa Chikuyone we yagaragaje ko bitumvikana ukuntu Perezida aranjwe ishinga na za capati nyamara inzego zose za Kenya nk'ubukungu, uburezi n'ubuzima zikomeje kuzahara cyane kubera kwita nyine kuri capati cyane, kandi abanyakenya kandi bageze kure. Aha Perezida wabo akabyiniro nyine ka El Chapo asanzwe ari umucuruzi nyine ari umucuruzi ndetse uruharwa rw'ibiyobyabwenge rw'umunya Mexique. Hanyuma kandi ikindi natankubwira nuko tuvugana kuri uyu munsi Lena yego aho ni mu gihugu kwa Perezida wa Kenya William Ruto nyine ukomeje nawe kugabwaho ibitero nyine abaturage we bamugaragariza yuko ibintu ari gushyiramo imishinga cyangwa se ibintu ari gushoramo nta kintu biri kumarira abaturage mu rusange, nyine ibintu bikomeje kuzamba. No kuvuga ngo muri karere k'ibiyaga bigari mu rusange bw'abaturage bakomeje kugaragaza nyine gahunda zabo, cyangwa se bakomeje kugaragaza icyo bifuriza abaturage n'ibyo bifuriza abayobozi babo cyane. William Ruto akomeje kugabwaho ibitero nyine n'abaturage
urebe iby'amagambo bwabo bati nta kintu urimo urageza ku baturage. Ubwo kandi ibyo ndakubwira ko bikomeje kuba mu gihe muri Repubulika Demokarasi ya Kongo intambara nayo ikomeje kuzamba. Reka mbashimire cyane inshuti bakunze mugenda mubana twaba dukurikira mu Rwanda bari majyepfo amajyaruguru asezera uburengerazuba mwese nizere ko mukomeje kugubwa neza. Reka mbashimire cyane amakuru yo aracyakomeje. Ciao ciao.